Ndamuwe. Sankara, ngwino, ngwino, ngwino. Soza jitafunga. Reka ujitafu, baruta umuhanzi wanyu mufite. Mwese mina bararengera. Wamubonye Sankara, ni filimi ziwuzi, uzi filimi zinga yasobanura? Man, Sankara we nyine ubwo urabona bisi ikibazo mfite, ubwonko bwanjye nta bwarapfumutse, ariko bwibagirwa vuba. Ariko Sankara we ni umwe mu bantu nyine afite icyo amariye sosiyete. Yeah. Nk'igiki amariye sosiyete? Sosiyete yo kuba urabona ni no stress. Nawe yimpaye, reka tuganire. Ubundi uza wowe muri showbiz uvuye mu kudoda inkweto, uri kubyumva? Waretse kudoda inkweto ari nde muntu ukubwiye ngo reka kudoda inkweto kwawe uze muri ibi bintu? Njye nta muntu wigeze ambwira ngo reke kudoda inkweto, ni n'isanda cyadoda inkweto. Gita, ntabwo ukidoda inkweto? Uza njye uzampamagare mu gitondo, nkurara Kicukiro ku Kishaba muri konoshi, bro. Udodera? Niyo ndodera inkweto. Udodera? Ubwo si uwo mwanya wabona? Oya, Njye Gita, urabeshya. ndadoda inkweto, man. Udoda ryari? Njyewe ndadoda, uriya ni umurimo wanjye nkora nkunda cyane, numva nshobora no kuzanamamaza ku buryo binashobotse mu gihe runaka wenda nshya mfite nka kampani nkayita Chimbazi Company Limited. Ukayita? Chimbazi. Bisobanuye iki? Bisobanura umuti usharira. Ese Gita, reka ngiye twiganirire gake gake, uri kubyumva? No, na sote ubu ngubu arimo aratwiba twese. Gita, njyewe I appreciate kubera ko ngenda gushimira ku ndirimbo zawe umaze gukora n'ibyo umaze gukorera mu ruganda. Uyu munsi iyo wirebye, waje ubundi ufite iyihe ntego mu ruganda? Njyewe naje ifite intego eshatu, enye: kwamamaza, gukina filimi, kuririmba no ku mukotete kuri leta. Njyewe mfite n'impano yo gukora za publicity. Oh, publicity. Yeah. Ngaho ukora, ah, okay. Dukore nk'aka. Ugiye gukora publicité, ngiye kukubwira, ugiye gukora publicité y'inzoga yitwa United Gin, twagiye ikorerwa muri NBG. Ugiye gukora iyo publicité ya United Gin, uri kubyumva? Twumve koko nimba wabasha kuyikora. United Gin, yego, ariko Imana irimo kubimanira. Oya, tugende, twagiye. United. United Gin ikorerwa muri Aranayizi, aranayizi. Urayizi? Yaranayinyoye. Kuko urayinywa. Yego. Yego, twagiye. Aha, yewe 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 yewe, Banyarwanda namwe Banyarwandakazi, najya mbabwire ngo United Film, United Fimbo Gin. United Gin. United Gin ni imwe mu ruganda rufite ikinyobwa kidasanzwe. Ibaze nawe, United Gin ikoreshwa mu mbari, ikoreshwa ahantu hagiye hatandukanye, mu makwe, mu ngo, si hirya no hino. Si ibyo gusa, noneho United Gin yagiye gukora ikinyobwa kidasanzwe. Ibaze nawe, United Gin umugore wabyaye ashobora kuyikoresha, umwana mu kirori ashobora, yawe data we, isibye umwana utujuje imyaka 18. Ariko iyo nzoga uwayinyweye, ni ukuri kw'Imana, agira icyo bita iki, akanyamuneza, ararya, aracuruza, kunguka. United Gin oya reka njye- Dereza Gita, uretse gato, yewe n'ubundi urahita ugenda, sibyo? Gita, ibintu ukora uyu munsi, wowe iyo uryamye ugatekereza, cyangwa se iyo uryamye uri wenyine, utekereza iki? Iyo uryamye uri wenyine? Njye ntekereza ku iterambere ryanjye. Iterambere ryawe ni irihe? Utekereza ko ari irihe? Njye mba nshaka gukora cyane, kuko njye natakaje igihe kinini gishoboka. Namaze igihe kinini cyane nakora, man, nari mu kazi. Uri Iwawa? Ndi Wawa, ndi za Nyamagabe hirya, ngenda nizenguruka igihe kinini. Sasa niba rero ngize amahirwe nkaba mfite iki gihe, ngomba kugikoresha kandi nkakibyaza umusaruro, kuko twebwe ndi Wawa bajyaga batubwira ngo hari isomo afande yajyaga akunda kutubwira, yajyaga akunda kutubwira ati: "Ni gute wowe, gute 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 wowe uza hano rimwe, ukaza hano kabiri?" Ati: "Ikibazo aba ariwe, ntabwo ikibazo aba ari leta." Ni ukuvuga ngo rero iyo ujyanye ahandi ukagororwa, kenshi na kenshi uvayo ufite, iyo uri umuntu ufite intego cyangwa se ufite icyo ushaka kugeraho, hari ahantu wakura icyo bita IQ. Ese Gita, iterambere ryawe ni abahe bantu batatu urikesha? Abantu batatu? Muri carrière yawe. Muri carrière. Bavuga ngo iyi carrière yanjye nka G-Taff, umusano ubu ngubu ugezweho mu Rwanda, sibyo? Uri gukora hit. Uri gukora mega hit, nta nubwo ari na hit. Ibaze, Pompo warayijimije, uzimya Indabo Zanjye, uzimya n'indirimbo ya Pasi Kizito. Ubwo Uzimya, uretse Emi, mbanza umbwire, burya ndinde ngewe kujya kuzimya abahanzi nk'abo ngabo? Ndi mwene Kandi nde? Warabikoze. Ntibishoboka ibyo None bintu. ubuze Murimo icyaha muri murambeshyera. RIB bari kukurega. Reka, reka. Umva icyaha wowe uregwa: urashinjwa icyaha cy'uko uri gukora ihohoterwa rishingiye kuri hit, indirimbo z'abasani. Ibyo ngibyo cyo wenda icyo cyaha niba ari itegeko mu Rwanda rihari rihana umuntu urimo kujya, ariko ngewe reka mbabwize ukuri, mwe abanyamakuru mwe, ngewe ntabwo buse naba ndinde ngewe wo kuza guhangana na The Bruce Melody, wo kuza guhangana nawe ngabo urimo kumbwira. Ngewe G-Taff ngenda nka G-Taff kandi ngakora nk'umukotete kuri ibintu byanjye byose. Uzumva kenshi na kenshi biba birimo bombori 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 bombori.